Hayi Karo. Ari mukamusore. Ako se Karo ari gukora iki muri aya masaha kandi? Gukora iki? Ndikota akazuba. Karo kandi nta zuba ryari ryava. Ubwo ndikota agacucu rero. Ako Karo usigaye witwara nk'umwana w'imyaka 2 ni ukuri. Ariko Mana isi n'ijuru, se wa Yesu wapfuye akazuka. Ni ukuri kw'Imana ndagapfusha Karekezi wampaye inka. Ntabwo ndi umwana w'imyaka 2. None se niba utari umwana wogerageza ugakora ibikorwa by'abantu bakuru. Umuntu ungana nawe ni wo kubyuka ajya indimu. Iki ni igitangaza. None uragira ngo njye amabuye se cyangwa njye ibiti? Urarya ibiti cyangwa amabuye wabuze icyo kurya? Ntabwo nakibuze nyine mukamusore. Niyo mpamvu ndi kujya indimu. Ariko Karo ni ukuri ko Imana ujya wigira gute? Sinanigira gute? Kujya indimu si ikibazo. Umuntu w'umugabo nawe kurira hanze? Aka nakumira ko abagabo twaragowe. Gusa umuntu tukwarira hanze ari mufatiye ibintu byo kurira hanze byaje ryari? Aho Karo mwagowe ni iki? Woje umenya umuco ko kera wari umuntu w'umugabo uri umuntu muzima. Uzi ko twasohokaga ukanga no kugira icyo ufatira hanze? Iki ni igitangaza. Ako mukamusore. Umuntu ukora mpamagara ba Karekezi na bagafishi bakaza tukicara hano tugasohora amayoga tukicara tukanywa umunsi wose twarangiza twicaye hanze. Kutaje tuvuga ngo tujye mu nzu. Uyu munsi nibwo njya kurira hanze cyangwa kunywera hanze ari bibi ngo nje mu nzu. Ariko nararenganye. None se aka ni agacupa uri kunywa Karo? Ese mukamusore ntabwo inzoga zikugwa mu ndimu. None ntawe uri kubona ko ndi kunywa n'amazi? None amazi yivanze n'indimu iyo bigeze mu nda ntawe uzi ikintu bijya bikora. Nse bikora iki Karo? Bikora nyine inzoga yitwa intuza yitwa indimu n'amazi. Ako Karo ujungira nk'inzangano ukuri kw'Imana. Uzi ko ujungira nk'umuntu utarize? None ubona iyo mpamvu uri kurira hanze? Ko ikibazo ibyo uri kurya si ikibazo cyo twakinenzeho. Dushobora kwicara mu nzu ukajya? Akoze mukamusore. Ndicara mu nzu gute nshaka kwicara hanze nkiyotera n'akazuba ndi no kujya. Ako Karo ko nta zuba rihari ariko nabikubwiye uretse kumbwira nkinjiza. Gusa kuba nta zuba rihari bivuze ko ritaraza. Ubundi se iyo wari uri ibiryo ko bihari ukareka kuza kunteza rubanda. Ubu uru rusisiro rwose hagize umuntu utambuka akabona uri kurya indimu yogira ngo natetse cyangwa ko wamana. Akoze mukamusore. Izi saha kino gitondo umuntu atambuka arabaje gukora iki koko? Arabaje gukora iki ariko uru rusisiro uraruzi? Uzi ko ejo muri cya gihe turi gutongana hano kwa Gafishi nti bari mu dirisha. Uzi ko nabonye bari mu dirisha ni ukuri kw'Imana ibintu bija hanze utazi ngo bigiye gute. Mukamusore witongane. Ubu ngubu arogaruka hano uri kuja hese ubwo uzi ico nguhamagariye? Ndikura mukamusore. Utanandagaza njya gutera n'icumu ndasoni. Akose Karo woje ureka kwigira uko ushaka n'ukuri. Ntiruko nshaka iki se mukamusore? Ntusugiye ubwo ubonye nje kukureba hano kuko utayirega cyangwa n'ikintu nagushakiraga. Mukamusore niba ari ikintu wari unshakira ushaka wacibura ko nunakimbwira ndakumvira ubusa. Uranyumvira ubusa kubera iki se Karo? Ndakumvira ubusa se. Ubu uraje usanze nibere hariya ntimereye neza ndi kwinywera utuzi ndi kwirira akadimu kanje uje kuntesha umutwe. Ako si byo nigeze kubaza kubijya nigeze nyikwaka. Uje kwigira nk'uruhinja. Mukamusore yicuza n'impamvu yashatse. Ko washinda gusuzugura. Uzasubiye kwa nyoko se? Kunsura kwa mama se gukora iki? Hanyuma se uri kwicuza ko washatse uricuza wicuza ibiki? Oya wigira nk'umwana kandi ugomba kuba uri umugabo. Nuko ye. Ufata inshingano. Hakoze mukamusore inshingano ndafata nizihe? Tinishuri inzu tinishuri ibyo hari ikintu utakora hano muri ino nzu. Kandi ari ikindi nanje kukubwira aha ngaha. Izo nakubwiye ngo ukireke. Nimba ukeneye kumbwira mukamusore uje umfata neza uzumbwira neza utuntu twiza utuntu tuzima ntutuba umuntu umbwira. Uraza tuzima se mba ndi kukwiguraho. Ubwo saza uncihura umbwira nabi no ngugira ibyo umbwira ngo njye mbyemere. Ako nkubwiye nabi gute Karo ko mba nkubwira ngo ibintu byacu bije bera mu nzu. Uru rusisiro rwose rwe kutwota. Ako se birabera mu nzu kubera iki na hano ko ari ahacu. Iyi mbuga yose iyi parcelle yose ko ari iyacu urushango biri hanze. Aho Karo ushanga abantu bazagufata video uri kuntukana uri kuntonganya. Bazayifate cyangwa barorere. Ngaho nyumvire. Ariko uzabibagirwa ko ejo nabwiriza hariya. Nuko ye kubwiriza se yanyu byatuma ntajya. Ariko se Karo ni ukuri ko Imana ko mba nkubwira ukuri. Uzi ko anytime uzaja kubona ukabona n'amashusho yawe ari kuzerera hanze uri kunkubita. Azazerere n'amashusho se y'urukozasoni azaba ari kuzerera. Ubwo amafoto ndi nkora ndi kuguhana ndi kugira inama k'umugore wanje. N'amashusho ateje ikibazo. Nase mpaniye mu nzu bigutwaye iki? Akoze mukamusore ndaguharira mu nzu kubera iki kandi hanze nawe nakubwiye ngo nahacu. Ko mukunda rubanda. Mukunda kwishira hanze. Akoze mukamusore urampa amahoro ariko ngo nirire. Sinigeze kubuza amahoro reka nkubwire icyo ngushakira ugenda ukora ibyo ushaka. Ndakubwira udashaka kunyumva. Gusa mukamusore aho nsangiye hariya. Amatwi wigeze ubona hari aho yagiye? Kuko kuba yarahari wari kunyumvaho. Ndakumva se nigeze nkubwira ko utari kukumva. Wigeze umbwira ngo kukumva mukamusore? Abo kuza untesha umutwe untesha ariko Mana yewe. Mva ngubwire ikintu. Abagore bo muri iki kinyejana muragora pe. Ntitugoye ahubwo n'abagabo b'iki gihe ntimucumve. Mwataye umuco musigaye ugize nk'umuzungu nibonje muragenda baryaryata ibintu mu nzira. Hanyuma se abazungu ubarusha ubwiza, ubarusha gukira, ubarusha iki? Bandusha iki? Mbayeho nk'abazungu se njye nabiki? Ubundi se bo bakurusha iki? Aho umenya ngo nasirimutse, mukamusore. Kawamana. Ngambwira ibyo mbwira rero. Umva, nanjye nyine uzangura indi myenda, nshaka guhindura kino kijipo. Ntabwo noja nambara umwenda umwe ngo mwirigwane, nkurarane aho imfura zateraniye ngo niwo njanye pe, biramvuna akaro. Oya, birumvikana pe, nanjye ndiwe sinakwemera kuja ndarana umwenda umwe nkawirirwana nkawujana ahantu hose. Si byose ndi kukubwira. Uzogira uhindure pe. Nico nshaka nyine ko mfasha ngahindura. Sindagufasha gufasha, mukamusore, ukigwahindura umwenda nimba ushaka, nje hari ikibazo mbifiteho? Kandi ndi kugusaba amafaranga yo kugura undi karo. Mana ese nijoro. None se iki kigutiya? Mukamusore. Noja. Nje ngo amafaranga ushaka kugura indi myenda noko ye, ubuse kuva wambona nje urabona nahindura ino kote? Ako karo wuje, reka nimba ari amahitamo yawe, nje nkaba numva nshaka guhindura, sa noja nirirwa nambaye umwenda umwe Ako karo. Mukamusore, niba ari abagore bari kugosha, niba ari abagore bari kugushuka, maze kubibona. Ariko ndarengana. Hanyuma se uwo mwenda bandusha ubwenge. Hanyuma umwenda wavanye kwa nyoko, ukawubana hano, ukabyara gakuru, ukabyara gato, ukawambara, uyu munsi nibwo wese guhindura umwenda? Ako karo wuje, shyira mu gaciro. Agaciro kahise, Umwenda Mukamusore. ndarana, umwenda nambara ahantu hose ngenda. Aho se ninde ukubwiye ngo uje urarana, mukamusore? Ninde ukubwiye None ngo se nje uje urarana? ndaranike ngangura ibyo kuja Wowe urara ndarana? wambaye ubusa se? Jewe ndanambaye ubusa, ariko ishyano rirabunga, ni ukuri Imana yanjye. Karakunda gushatse n'umugabo muzima, ni ukuri hinduwe Mukamusore, niki? kankubaze, mu cumba hari umutu uri kukubona? Wese ntabwo tuba turi kumwe. Ati ntabwo ndi umugabo wawe, mukamusore. Ku buryo nje ndara nambaye ubusa karo. Noneho nkugura imyenda yo kurana rero. Uzongura imyenda yo kurana cyangwa ikindi Ariko kigutiya cyo kuja ariko mpinduranya. Karori, nagorwa njye nifate kugura imyenda yo kurarana. Nyine uzongura ikindi kigutiya nje ndaranike. Ntabwo byavamo, mukamusore. Kuse karo, kuba uri kwikubitana ukuri ubaye kuko ndi kubwira ikibazo mfite. None se urabishe igihe nje nambaye umwenda umwe ahantu hose, umwenda umuntu abona aka kanya tugahana gahunda ngo tugiye mu bukwe, abona ari wo mwenda nambaye. Ariko karo, ushyira mu Taco. gaciro. Mukamusore, niyo nakugura, nagura umwenda wo kwambara, hanyuma ngo umwenda ngo wo kurarana. Ntacyo, nzangurira undi nzaza ndaranuye. Aho mukamusore, kankubwire, ubu ngubu koko uriho kugura imyenda yo kurarana, mfata amafaranga nyapfusha ubusa nk'uri imyenda yo kurarana? Koko Imyenda utazambara, imyenda utazasohokana, nta muntu uzakubona uyambaye ngo nyite amafaranga. Niyo bayimpera ubuntu, ntabwo nayemera. Ako karo woje ureka kwifata nk'umunyacaro, tiwamwe ngo umaze kuba nk'umuzungu. Hanyuma se mama Kujira muri TV ujibona abazungu bataje baje kuryama bari bagashaka muri indi TV myenda. nyine. Hanyuma se iyo bamaze kuryama ujuju babona? Kandi baje bahindura imyenda. Nuko hanyuma rero ushaka kuba nk'abazungu rero? Ntabwo nshaka kuba nk'abazungu karo. Ukimenya ko wakuriye mu nka, ukamenya aho wavuye, nawe ukamenya, so waravuga ngo nje menye umuco, ngo nje menye aho navuye. Ntazo None umenya se umuco. umuco ubamo kutambara Nta soni. indi myenda? Ahubwo Umuntu uzi atwara umwenda Mukamusoni. umwe. Ko naguterese nambaye iri koti, tukabara nambaye iri koti, no ku munsi w'ubukwe ko aryo rero nambaye, sibyo ko nahinduye ikirato, karibana, tukabyara, tukabana, aho dutangiye gusaza nibwo tugiye guhindura imyenda? Uze nje kutari nahindura ikoti na rimwe. Se wowe urihinduye byo gutwara iki? Ntabwo byakomeza. Ko nawe nandigura nyine ngo uhindure, nawe urega tuba twambaye ibintu bijanishije mu mabara, rero nanjye umpinduriye nawe wohita uhindura. Mukamusoni, nakubwiye ngo ntabwo nabona amafaranga yo guhindura imyenda pe. Nabona ayo kunywa, nkabona ayo kurya, nkabona nayo guterera inyoni pe, nayo gupfusha ubusa. Ariko Rero ntabwo nuko nabona amafaranga yo guhindura umbwiye imyenda. Izo nyoni zo guterera amafaranga ziranduta. Aho se mukamusoni? Ni nyina w'abana bawe karo. Aho se kankubaze. Umbaze iki? Aho se ndabura kugurira abana imyenda, ahubwo abana bakeneye kuja ku ishuri ngo abandi bana babone basa neza, babone ko hari abana bitaweho, nje kugurira imyenda? Ariko zirita ku bana, ureke kwita kuri nyina karo. Bari abana barabibyaranye Aho se cyangwa ninjye aho se wabakubyariye? Mukamusoni, bari abagore ko bamaze kuguhindura neza neza. Ariko bampinduriye. Ubu gushobora bari abagore munsi baguhinduranya imyenda ku cyumweru, bambara ibi, ku kindi bambara ibi, nawe uri kumva rero wabaye nkabo, nawe ugomba kuba nkabo. Mpamvu yibanza kumu tutagiye intadere. Ahubwo se kaze nkubaze, mukamusoni, muri bari abagore hari umuntu n'umwe ukurusha gusa neza? Tubona ko bose si ibikara, bose si wowe nzobe irimo. Nese kuba inzobe ntambara neza, ubwo kare utashobora guhindura umwenda, wowe uba wumva ari Aho wambara nabi nihe, mukamusoni? Ntabwo rero nakuguriye ikirato, tufite ibirato bibiri tuzuhinduranya. Nzaje mpindura ikirato gusa, ntahindura umwenda. Erega na kiriya gikabutura mfite si igikabutura wo kwambara ngo ugende pe, urumva? Kiriya gikabutura rero ufite uje ukirarana. Nese nzaje kirarana cyonyine ari igisarubeti, birumvikana, ariko simfite ikindi cyo hejuru cyo kuja ndarana. Ntabwo, mukamusoni, wogiye ureka gusesagura koko. Ariko ndi gusesagura iki karo? Nimba narihanganye kuva ndi umugeni nkambara iyi myenda, kaba ndinze aho nsaza, dore kuri na gato ejo n'ejo bundi nabo tuzanira abakwe karo. Ubu ngubu tuvugisha ukuri, ahantu nasezaguye ni hehe? Nose mukamusoni, ko nshimye ko wakizanye uri umugeni, ukaba urinze usaza ucyambara, uyu munsi ushaje nimwe ugiye kwanduranya koko, ntiwatuza ugasaza neza mu mahoro? Ariko se ndasaza neza, ni ukuri ntari we nkeneye gusa neza na rimwe. Akuze, mukamusoni, usa nabi hehe koko? Akuze, aho nsa neza ni hehe? Mana isi nijoro, mukamusoro, nakubwiye ngo uje reka gusezera ngo Wagize umutindi neza. Ntabwo ari Neza. umutindi, mukamusaga, ni ugufata neza no gucunga umutungo. Ndetse ntabwo uzi ko ari byo nize. Ibiki wize? Ni za comptabilité. Mbese byo ni ibiki? Sobanura. Kandi Icungamutungo ndetse n'icungamugore. Ukamenya, ukamenya ngo yambaye iki, ukamenya ngo yakoze iki, ukamenya ngo yahashije aya amafaranga yose, ukaba uzi ngo yagiye hehe. Niyo mpamvu uri gucungacunga, ndashobora no gufata n'igiceri ngo ngende njye kwigura imyenda. Ibintu byose nahashe nkaza ukambaza ngo nahashye angahe. Mukamusoro, umunsi nzagura umwenda ukabona nahinduye ikote, nagutangiye ngo uhindurire imyenda. Ariko se Karo, nimba ari ko wabihisemo cyangwa uri kunda, njyewe ibyo dukunda ni bimwe. Aho sinabisemo gute, mukamusoro? Aho utabihisemo ni hehe? Nimba udashaka guhindura, kaba ngwendahenda ngo duhindure, ukaba udashaka guhindura, ubwo uragira ngo nkore iki? Aho mukamusoro, ubundi ni iriya soko twagendamo ukabonamo imyenda yo kugura, yo kugira amasoko atarajya iwacu, amasoko utazi, ntuzi ngo bahahira he, tuzi nk'imyenda ubu urashaka guhahira ibitenge uzahita ubiba. Ese ubu nananirwa kubazana bariya bahari se bose ntibahora bahinduranya? Aya masoko y'abazungu, uzi ibintu bibamo? Ibibamo se none abandi ntibambara? Abagore bose bo mu rusisiro ntibambara neza? Kubabiguriye iwabo se bakabizana hano, baje kubigurira hano, mukamusoro. Nta kibazo, mpereza amafaranga ndabituma aho baziraje babinzanira rero. Ngo mukamusoro, washize neza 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 neza. Ariko se ubwo ni ugushega gute? Umva nkubwire, mukamusoro, si ufite ikibazo cy'imyenda yo kurarana? Yego. Kankwereke, si ufite ikikabutura? Ndagifite. Icyo udafite nico hejuru. Naco kandi nkigushakire, ariko mpereze amahoro, nta soni.